Murakaza neza kuri Nene Rwanda, ndabakiriye cyane, ni karibu. Niba wakanze kuri ino video, ni ukubera ko uri umwe muri aba bantu bashishikajwe no kumenya ibintu bijyanye na Canada. Rero ni karibu kandi ndagushikariza kuza kureba ino video kugeza ku musozo kandi ukanayilikinga. Kubera ko iyo uyilikinze bituma bayereka n'abandi bantu bakunda kureba video zijyanye no kujya muri Canada. Kandi iyo mbona ko ndi gukora ibintu abantu bifuza kumenya bituma nkora izindi video nyinshi zijyanye n'icyo kintu. So nk'uko wabonye ku mutwe w'iyi video rero, ngiye gusubiza kimwe mu bibazo nabonye byakunze kugaruka. Abantu benshi bakunze kumbaza ngo ese kuza muri Canada bitwara amafaranga angana gute. Malheureusement rero ntago nabasha kukubwira ngo bitwara amafaranga angana gute exactement, nta flat rate ihari kwa ko biba bitandukanye biterwa n'ubwoko bwa visa, biterwa n'igihe uri kwishakira, n'imyaka yawe n'ibindi byinshi. So uyu munsi numvishe kujya ngo nsubize icyo kibazo, ndi buze gufata zimwe mu bwoko bwa visa, noneho dukore imibare hamwe turebe ngo biratwara angahe. Visa turi buvuge rero, turaza kuvuga kuri visa ya ku bwoko bwa express entry, ubwo akaba ari bwa bwoko nigeze kuvuga ubujyanye n'uko bakufata bakurikije amanota, aho baba bashaka abantu bari skilled. Kuko Canada irashaka abimukira, irashaka abantu benshi bayizamo, ariko irashaka abantu b'abakozi bari buze bagakora bakagira participation, bakatanga kuri economy. Rero plus ufite amanota menshi, plus ufite chance nyinshi zo kuza muri Canada. Rero mu mibare ndi butange y'ibintu ubukeneye, haraza kugaruka mwe nyine bimwe mu bintu bituma ugira amanota menshi. Akandi kantu gato nshaka kuvugaho rero mbere y'uko dukomeza ku bijyanye n'amafaranga, ngomba kubanza nkavuga kano kantu. Ni ukuvuga ngo iyo uvuze ko ushaka kujya muri Canada, ntabwo ari icyemezo uba ukwiye gufata ngo ubyuke gutya gusubona ino video ngo uvuge ngo ndashaka kujya muri Canada uhita unatangira kubikora. Bisaba preparation, kuko abantu benshi baraplayinga ibintu bigapfa kubera ko bihuse cyane, kubera ko batari bari tayari, kubera ko bageze hagati bagasanga hari ibintu bisabwa badafite, yenda kuko bageze hagati bagasanga ntabwo bafite amafaranga ahagije, bikaba byatuma visa yawe bayanga, bayikwima, cyangwa se waba wagize sumbaza impamvu bituma wumva ushaka kubeshya ukabeshya. Kandi iyo waplayinze kuri visa hanyuma bakaza kubonamo ikintu gisa nk'aho ari ukubeshya, nta yindi visa, nta bundi buryo ufite bwo kuzagera muri Canada, kuko hari ahantu bakwandika yuko dosiye cyangwa histoire zawe cyangwa nyine baba ubonye cyasho cy'uko wabeshye, ubwo uba wifungiye inzira. Mu rwego rwo kwirinda ibyo bintu byose rero, niyo mpamvu mba nagushishikarije kubanza ugakora research, ukareba video nk'izi ngizi, ukajya kuri website yabo ugasoma, ukiyungura ubwenge ku bijyanye n'icyo cyemezo ugiye gufata, kuko ari icyemezo kizahindura ubuzima bwawe. Ni icyemezo gikomeye nyine, uba ugiye kuva iwanyu, ugiye kuva iwawe, ukareka bukunda ibyo ukunda, ukareka ubuzima usanzwe umenyereye, ukajya gutangira no kurwana ubuzima a zero, uba utangiye bundi bushyashya. So ni ibintu ugomba kubanza ugatekerezaho kandi ugafata icyemezo, uzi ukuntu bizaba bikomeye, uzi intambara uzaba ukeneye kurwana, ku buryo witegura hakiri kare. Muri ubwo buryo rero bwo guplaninga no gukora strategi gusavinga amafaranga, nicyo kintu cya mbere na mbere ugomba kubanza ugakora. Kuko udafite amafaranga nta kintu na kimwe wageraho muri bijyanye na processus ya visa. Amafaranga ni ikintu gikomeye cyane. Rero niba wumva ushaka kuzaza muri Canada, ndagushikariza gutangira ugasavinga hakiri kare, kubera ko ni kimwe mu bintu bizagufungurira inzira n'urufunguzo muri ubwo buryo bwo guplaninga. N'ibindi uzagenda ubiplaninga, ariko amafaranga nicyo cya mbere muri strategi ukeneye. Rero aya mafaranga nshobora kuyakata mu bice bibiri. Hari ayo uba ukeneye kugira ngo ucreatinge account yawe ya visa, account yawe nyine. Noneho n'andi bigusaba iyo account wamaze kuyikora ukemererwa, ibiba biri bukurikireho.
muri icyo gice cya mbere rero bibanza muri preparation muri by'ubukene kuba ufite kugira ngo utangire dossier kugira ngo ufungure account yawe muri immigration ya Canada. Ikintu cya mbere ukeneye ni passport, kuko mu madokima yose ugomba gushyiramo numero ya passport. Passport y'amanyarwanda, passport yo mu Rwanda igura amafaranga ngira ngo ni 75,000 y'imyaka 5, niba ushaka iy'imyaka 10 ngira ngo ni 100,000. Icyo cyari icya mbere. Icya kabiri ni amafaranga aba akenewe kuri ECS. ECS ni anayisobanura gute, ni igihe kwa kuba urumva ubuje muri Canada nk'umuprofesiyoneli ufite akazi uje gushaka, so niba uje gutura muri Canada nyine nk'uko nkunda kuvuga, Canada iba ishaka abantu bafite skills, abantu bafite ubumenyi, bafite imbaraga, bafite n'ubushake. So niyo mpamvu aya mafaranga aba ari ngombwa, kuko muri iyo processus yo gufungura account yawe uba ukeneye yuko amadokima yawe, niba ari bulletin yawe, niba ari diplome yawe, niba ufite masters, niba ufite ibiki, ugomba kuyijyana, hari centre ugomba kuyijyana kugira ngo barebe credentials zawe, niba navuga ko ari nka assessment kugira ngo barebe education yawe aho igeze bayigereranye. Niyo muri Canada ngira ngo icyo kintu kirumvikane. Niba ufite diplome yaho ngaho bagomba kuvuga ngo niba warize tuvuge finance mu Rwanda n'aha ngaha, bagomba gufata iyo diplome yawe ya finance bakayigereranya amasomo wize aho ngaho, bakayigereranya n'amasomo ya hano kugira ngo barebe nivo, niba hari ufite minimum ya kubashisha kuba wakoresha diplome hano. Nize ko ikintu cyumvikane kandi niba kitumvikaniye mushobora kunyandikira nkabisobanura kurushaho, ariko ndumva ngerageje kubisobanura. Rero amafaranga ukeneye ni amadolari 350,000 y'amanyekanada. So ndaza gukora ino mibare mu ma Canadien, hanyuma ndabishyira mu manyarwanda nyuma nkoresheje taux de change iriho uyu munsi. Rero mbere y'uko nkomeza kano kantu mbanze nkavuge mbisubiremo, amafaranga ndaba mvuga hano ni moyenne, ni approximative, ni ukuvuga ngo ni hagati, kuvuga ngo bishobora kugutwara amafaranga arenze aya ngaya cyangwa ari munsi y'aya ngaya. So ibi nabikoze kuza kugira ngo ugiye ide ugire igitekerezo, ese ngo nangahe naba nkeneye kugira ngo mbashe kuba najya muri Canada. Ikiyongera rero kuri iyo ECS ariyo Education Credential Assessment, hajyaho iyo nita kugira ngo reka byose mvuge mu Kinyarwanda, niba ngo ukeneye gukora ikizami cy'Icyongereza, kuko Canada ivuga Igifaransa n'Icyongereza. Rero njyewe ndaza kuvuga ku bantu bashaka kuza muri province zivuga Icyongereza, kuko ku bijyanye na Quebec ariyo parti iri francophone, ntago nzi neza amategeko ya migration yabo. Ubishaka wagenda ukabisoma kuri Immigration Canada, byose biba bihari. Ariko mu buryo bwo korohereza ino video kugira ngo tukume turi focused ku kintu kimwe, reka dukomeze ko ukeneye gukora ikizamini cy'Icyongereza. Icyo kizamini cy'Icyongereza sinzi ahantu bagikorera mu Rwanda ubungubu, ariko ndumva narigeze kugikora kera kuri Bridge to Rwanda hariya Kacyiru. So muri iminsi sinzi ahantu bikora kugira ngo iyo utangiye, cyangwa sinzi niba ushobora kuyikorera kuri consulari yabo, kubera ko nta ambasade ya Canada iri mu Rwanda ihari, bafite akumba gatoya kuri ambasade ya Amerika. So ibyo ni ibintu wakora research nawe ukamenya aho biri. Ako njye mperuka ari kuri Bridge to Rwanda. Ibyo rero bitwara amafaranga angana na 300 amafaranga amadolari 310, mbibutse ko aya madolari ari amanyekanada, ari hasi gato rero y'amanyamerika. Nkiri ku bijyanye n'ikizami rero, ndagushishikariza kwigira kino kizami wivuye inyuma, kuko nkuko nabivuze video gitangira, iyi express entry iri baze ku mapoint. Rero niba minimum bavuga ngo yenda ugomba kubona bande 7, ugomba kwiyaranja ukabona nibuze 9, kuko ahari ahantu ufite opportunity yo kugenda wongera amanota.
Ibyo birangiye rero ubukeneye proof of funds, ni ukuvuga ngo ubukeneye umubare w'amafaranga kuri konti yawe izerekana yuko ushoboye kubaho muri Canada utabereye umutwaro umuntu uwo ari we wese. Iyi proof of fund irahinduka bitewe n'umubare w'abantu mugiye kuzana. Niba rero uri wenyine wishyura make kurusha uko mwaba muri babiri cyangwa batatu, ngira ngo icyo kirumvikana. Niba uri umuntu umwe rero konti yawe igomba kuba iriho amafaranga 2,960. Ntabwo nabifashe mu mutwe neza, nabyanditse hasi, niyo mpamvu muri kubona ngenda nsoma, ariko ni 2,960 by'amakanada ku muntu umwe. Ukibuka yuko aya mafaranga kuba ari muri konti yawe, ugomba kuba ufite ukuntu uzasobanura ukuntu yagezemo. Ntabwo ari bya bindi ugenda umuntu akavira amafaranga muri konti gutya gusa, ariko wibuke yuko hari umunsi umuntu uri gukora dosiye, uri gutreta dosiye yawe, umu ofisa uri kudiringa na dosiye yawe, hari umunsi ashobora kuza kubaza ayo mafaranga ahantu aturuka kugira ngo barebe niba atari fraude cyangwa ubundi bujura ubwo aribwo bwose. So agomba kuba yavuye ahantu. Ku bantu rero bafite ikibazo cy'amafaranga, ahangaha nagushishikariza gufata deni cyangwa niba ari muri famiye, ari umwana wanyu ushobora kugenda mushobora kumutiza ayo mafaranga cyangwa mukayamuha, kuko nibikunda akagenda azayabasubiza anabaye menshi kurushaho. Ikindi kandi amafaranga aba ari muri konti gusa, bivuze ngo nta kintu uba uhombye, kubera ko iyo dosiye yawe ibaye denied iyo bayanze ya mafaranga ari muri konti uyakuramo ukayahanyirayo, n'ubundi ntago uyashyira muri konti ya Immigration Canada, nta muntu yohereza, aba gusa ari muri konti yawe. So ni ibintu mushobora kwigaho mu muryango mugafashanya cyangwa inshuti bakaba bagutiza ayo mafaranga, ariko ukibuka yuko ugomba kumenya ukuntu uzasobanura ayo mafaranga. Kandi icyo nakugira inama ni uburyo uzasobanura ayo mafaranga ko ari nka business ukora cyangwa ku kazi savings zawe, ibintu nk'ibyo byerekana yuko nyine wishoboye. Iyo ibi ngibi birangiye rero bakemera ubugize chance ubugiye kujya kuri step ya kabiri. Preparation birangiye, iyo byagenze neza bakemera application yawe, rero ibindi biba bikurikiye nuko bagutuma ibizami byo kwa muganga. Iyo bagusumye ibizami byo kwa muganga rero akenshi dosiye yawe byaciyemo biba ari wane, biba byawe wanene. So kujya kwipimisha, ngira ngo mu Rwanda twajyaga kwipimisha uriya muganga ntabwo ni uko ukuntu yitwa, yakoreraga hafi ya Sky, ubu ngubu yarimutse. Mungu we, nawe ndikwibuka izina rye, nibyibuka ndaza kuryandika hano hasi. So hari abaganga bazwi baba bakorana n'ama ambasade, mbese wemewe, aho ugenda ugakora examen total, bagupima, bakagupima umubiri wose kugira ngo barebe n'ahari indwara zitandukanye waba urwaye, kugira ngo barebe fitness yawe, barebe ubuzima bwawe uko buhagaze. Icyo gikorwa rero cyo kujya kwipimisha gitwara approximativement $265. Nibutse yuko aya mafaranga ashobora kujya hasi yayo cyangwa hejuru yayo, kandi ibi bizami biba bitandukanye ku myaka, ku bana, ku badolesa no ku bantu bakuru. Aya mafaranga nkubwiye rero nayo ku bantu bari hejuru y'imyaka 15, 18 hagati aho ngaho. Ibi ni ibintu nakoze kera ntibuka neza mu mutwe, ariko ushobora kugenda n'undi uyu munsi ukabyirebera. Rero amafaranga impamvu ari menshi nuko ntago mituweli ibikora, ntago rama ibikora, ari amasiranse ntago bikavaringa, ubu rero byikorera umufuka wawe, niyo mpamvu wishyura total, nta percentage y'abandi baba bari bugufashe. Ikindi kintu gikurikiraho rero ni uko ugomba kwishyura government fees. Aya ni amafaranga udashobora kwirinda kwishyura, kuko ugomba kwishyura process y'iki kintu nyine PR, ugomba kubyishyura, ugomba kwishyura icyo gikorwa uri gushaka. So PR uyishyura amafaranga $500, oh my god, ni amadolari $550, noneho kongeraho na rights of landing nayo n'andi mafaranga ya guverinoma wishyura, yo uyishyura $490, bivuze ko byose hamwe amafaranga ya guverinoma cyangwa government fees uba uri bwishyure ni amadolari 1,040.
biri kugenda byiyongera, tugiye kugera ku musozo ariko ntugire ikibazo. Ibi ngibi rero iyo birangije dosiye yawe iba yagezeyo, icyo gisigaye rero ni ukugera muri Canada n'indege, ni itike y'indege. Itike y'indege rero ijya ihinduka bitewe n'amasezo, hari amasezo aba ari busy, hari amasezo aba ari slow. So ntago nabasha kukubwira neza umubare w'itike uri bwishyure, cyane cyane ko niba uvuye mu Rwanda ugiye Toronto, cyangwa uva mu Rwanda ujya Vancouver, cyangwa mu Rwanda ujya Quebec, ntabwo itike y'indege iba igura kimwe. So ndakora approximativement mvuge ko tuvuge ko wishyura 1,500 ku ndege. Tumva ko zirangiye mbere yuko dukora total rero. Muri iki gihe cya application hari abantu biyemeza kuyikorera bonyine, ni ukuvuga ngo biremewe yuko wa decide yuko wowe ibintu byo kuzuza amaform, ibintu byo gusoma, byo kwikorera ibintu, mbese ufungiye mu mutwe ushobora kudecida kubyikorera. Ariko hari umuntu utazi ibintu bijyanye na internet, umuntu utazi ibi bintu byose navuze, bimugoye, bimusaba ko ashaka umuloya cyangwa se agashaka umukonsulta. Abakonsulta rero sinamenya amafaranga neza neza ubishyura, ariko ngereranyije ni hagati y'ibihumbi 200 n'ibihumbi 500 by'amadolari hagati aho ngaho. Ubwo rero dukoze totali tuvanyemo iyo yo kwishyura abakonsulta cyangwa abaloya, tuvuge ko ushoboye kubyikorera, ubwo totali iraza kuba amadolari ni 650,000 na birananiye kubisoma, 6,534, 650,634. Okay, ayo ni amakanada. None tuyashyira mu manyarwanda biraza kuba 1,500,000 n'uduce twinshi, ubwo ndayikora 5,256,000. Mwakoze rero iyi video, reka tuyisohereza aha ngaha. Aya mafaranga ntagutera ubwoba nk'uko nabivuze, ni amafaranga ushobora gukorera ukagenda usevinga cyangwa ugafata n'amadeni, ariko ukirinda gukoresha ano mafaranga mu bindi bintu bitari ibyo ngibyo. Utazajya mu madeni ngo hanyuma dosiye yawe ipfe unanirwe kwishyura ayo mafaranga. Ugomba kugira akenewe yose, ayo wafatamo ideni akaba ari ayo ngayo gusa yo kuba ari muri konte yawe, cyane cyane ko ayo ngayo muri konte iyo bidakunze uyafata ukayasubiza nyirayo nta gihombo ubugize. Niba hari ibindi bibazo rero ufite ku bijyanye n'ibi ngibi, ndagusaba kwandika muri komenteri ukagira ibyo bibazo ushaka kubaza, cyangwa yaba ari ikintu kiri private udashaka ko abantu bose bamona, ukajya kuri Nene Rwanda kuri Instagram ukabansigirayo ubutumwa. Abakomeje kubaza ibibazo rero nizere ko nabamaze amatsiko ibyo mwashaka kumenya mwabimenye, hanyuma ubutaha nzasubiza n'ikindi kibazo, ni bibiri bitatu nabanye nabyo byakunze kugaruka, nzagenda nkora video nk'utungu two kugenda mbasubiza. Mwakoze kubana nanjye rero, mwibuke ku likinga, ku subscribinga no gusharinga. Umuntu wese uzi ko ashaka kuza muri Canada wamwohereza ino video. Hanyuma n'iki kintu ashaka kuvugara ndumva ibindi ntabyibuka. Mwakoze rero kubana nanjye, nawe utaha. Ciao ciao.